Alleluia, alleluia, alleluia. Il primo è a tutto conde. E ha fatto che ti ancora gustenga, benedetto. Alleluia, mana mraka kanya, nje kugushimira, nje gukomeza ubwoko bwawe. Mraka kanya mana, mu gihe abanyarwanda imitima yabo imenetse, mu gihe abanyarwanda dufite ibibazo bikomeye, imbaraga tuzikura muri wowe. Turaje imbere yawe mana. Nguvugane natwe turaje mana ngo dukomeze dufunguye imitima yacu dufunguye amatwi reka twumve reka tubone reka tumenye icyo utubwira muri iri saha haleluya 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 benedata ndabasuhuje indirimbo yacu dukunda indirimbo ndayikunda cyane nyumva buri munsi ikintu rero gitangaje kuri njyewe ni gute indirimbo iba band bayica aho kugira ngo izimire ahubwo ikaba populaire murabizi ko indirimbo hano muri Amerika abantu niyo bari kumva gusa umwana wanjye ntiyari kuririmba nabonye hari umuntu wo muri Russia wayiririmbye iminota 14 yose arayifata arayiririmba ni ukuvuga ngo umuntu ashobora gukora ibye ariko ntawuzahagarika akaboko k'Uwiteka indirimbo ngasohotse muri 2014 ngicyo gihe na Kristo ntabwo nari muzi ibintu byo mu Rwanda ntabwo nabikurikiranaga na gato ariko imyaka hafi itandatu irashije indirimbo yabaye popirere iri kujya hose kandi abantu bari kuyiririmba bakegera Imana cyane Mana shimwa shimwa gukoresha uyu mwana wawe Kizito ok uyu munsi njya kuvugana namwe nk'iminota mikeya turatangira hari ubutumwa Imana yamuhaye ku bafana ba Kizito n'umuryango we kubihanganisha urabizi yuko ejo aribwo abantu bari kwitegura kujya mu mihango yo kumushyingura ubwo rero ndagira ngo mbabwire ubutumwa Imana yamuhaye bafana ba Kizito muryango wa Kizito ndagira ngo mbabwire ijambo Yesu yamuhaye ni ijambo yambwije nawe umutima umenetse arambwira ati iri jambo ribwire abana banjye nanjye ko byamenye umutima Yesu aravuga ngo byamumenye umutima kugira ngo bamwicire umwana byaramubabaje ariko ndagira ngo mbakomeze kuko ntibivuze ko Imana itari ibizi ijambo riratubwira ngo byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza Yesu aragira ngo yabwire ko yamwakiye narabibabwiye ubushize ubu ngubu rwose Kizito ari gukora turu yo mu ijuru atangiye kwamenya ho gatoya uyu munsi cy'Imana nyeretse imyiteguro bari bayigeze kure buti iyihe myiteguro iyo umuntu yitabye Imana noneho bakajya kumushyingura erega burya ntabwo dutandukanye baduhora ku mutima nabo ntibatwibagirwa
dufite connection nabo imba bageze imyiteguro yo kwifatanya namwe mu gihe cyo gushyingura ndagira ngo mbabwire yuko bikomeye mu ijuru bari kwitegura bari gutegura bari gutaka abamarayika bazaba baje muri iyo myiteguro bazaba ari amamiliyoni n'amamiliyoni ni abo bita the host of heaven. Ni ukuvuga ngo iyo mugiye mukaba muri nk'ahantu wenda muri za semetiyeri ubona ko akenshi ziba ari nini harya semetiyeri ziba ziri kuva aho ijisho rireba kugera aho rirengera abamarayika bazaba bahagaze shoulder to shoulder bahagaze umwe ku wundi umwe ku wundi kukuriya mu ijuru bamwita a mighty prince. Uriya ntabwo ari umuntu usanzwe, uriya ntabwo ari umukristo usanzwe. Ndagira ngo unyumve neza, hari abantu muri mwebwe mutari mwabona Yesu. Niba utari wabona Yesu ugende urebe ari kuririmba iyi ndirimbo uzabona Yesu. Uyu mwana yari yarinjiye, uyu mwana yari yarinjiye mu mwuka, ibibazo yaciyemo byamwegereje Imana. Noneho ahantu yaninjiriye noneho binarenze ku buryo atangiye no kujya abona Yesu ku ruhande rwe, akajya atangira no kumva ijwi ry'Imana no kumubona amasuku yandi ntiha ashobora kuba atarabivuze ariko byarabaye mu gihe bamukoreraga ririya yicwarubozo. Umuntu wese bakoreye iyicwarubozo ahita ahabwa amaso areba mu yindi si, bahita bagera kuri third dimension. Yee, nuko rero ejo muzabe mwambaye mwakeye mumeze neza kuko ni umunsi mukuru ukomeye. Ni umunsi mukuru ukomeye kuko umwana w'Imana yigeze mu ijuru kandi agenda nta rubanza rumuriho, nta marasa muriho, nta cyaha kimuriho. Ubwo rero abamwishe ntacyo bakoze, nimubababarire kuko batazi icyo bakora. Nimubareke nibakomeze gukora ibyabo, namwe mukora ibyanyu. Murebe ukuntu Imana igiye kwerekana itandukanirizo riba hagati y'abemera n'abatemera. Abamwishyura ntacyo bakoze, kandi mbafitiye ubutumwa. Umuntu watanze amategeko yo kumwica, ndagira ngo Imana nkubwire ko yambwiye ko ntizakubabarira. Kubera iki? Kubera yuko ufite icyaha cyo kunangira umutima. Icyaha cya rebellion ni icyaha Imana itakibabarira. Imana yagutumye abahanuzi kenshi na kenshi, uranga ukomeza kuba ikigenge, urica urica. Imana igiye kukwereka vuba yuko hariho amategeko, hariho amategeko y'Imana, hariho amategeko yo mu ijuru, hariho amategeko yo mu isi yo mu mwuka. Iyi Imana ivuze ngo thou shalt not kill, ntabwo ugomba kubikora. Amategeko y'Imana aranditswe kandi yanditswe mu buryo buri clear. Ni amategeko buri muntu wese agomba kumenya, ni amategeko buri muntu wese agomba kumemoriza. Reka nyabasomere mu gihe mwaba mwarayibagiwe, ariko mbere yuko nyabasomera reka ndangize ubwo butumwa bw'abari bazaba bari mu myiteguro ejo. Yee, ubwo rero mugende mwabukereye kuko umuhungu wanyu, umuhungu wacu ari mu ijuru. Ubu ngubu Kizito ntiyashobora no kubona amarira, niyo yashaka Imana ntiyama, kuko mu ijuru ntabwo wemerewe kurira. Umuntu wenyine ushobora kurira mu ijuru ni Yesu. Iyo arebye isi akabona abantu bahitamo ikibi kandi umuriro ubategereje aho ngaho abarije, ariko Kizito n'abariya bamwishe bakamukora icyarubozo biriya byose yarabirenze, ntashobora no kubyibuka neza. Iyo ugeze hariya muri yasomu yo mu ijuru, ibyari ku isi biba ari nk'inzozi zimwe umuntu aba atakibuka neza. Afite ibyishimo byinshi kandi namwe Imana irabasaba ngo mwishime kuko umwana wanyu ageze mu ijuru. Ni ukuvuga ngo ejo aho guhitamo indirimbo zo kurira gusa zo kurira, ni okay kurira. Kurira ni byiza
kuko ni healing imana no buryo ikoresha imana kutweza no kuduhoza ariko hejuru yo kumumaze kurira muzabyinira imana muzishime kuko ntabwo umuntu wanjye yapfuye kibwa yapfuye kigabo yapfuye kigabo ntiyashakaga gupfa ariko kubera ko nta choice bamuhaye bamufungiranye mu gihugu bamugendaho ubwo rero kuko ibyo bahisemo imana yaramwakiriye kandi yamwakiriye mu mighty prince narababwiye afite throne mu ijuru azahabwa ahantu azategeka azategeka iriya ministry ye y'urukundo y'ubwiyunge iriya ministry ye ya reconciliation njyewe nawe ni inshingano yacu tugiye kuyikomeza kandi nagira ngo mbabwire yuko ubu ngubu ntabwo ari Kizito umwe uri Kizito ndi Kizito iyo bamwishe baba bamukuye baba bamurekuye kugira ngo abe mu mitima ya buri muntu wese uriya rero abantu bashaka kugira iriya ngabo imana yari yaramuhaye icyo mugomba kuzakora siritu muri funeral ze uzabwira imana uti ushaka kumpa ziriya mpano kuko iyo kizitagiye impano arazisiga afite ibindi imana imugeneye ibindi bikomeye anointing na mentor zabo barazisiga anointing irakomeza ariko inasigara n'inyuma buriya rero agiye kwinjira ahantu hakomeye nababwiye ukuntu ari gukoresha amakonseri y'akataraboneka mu ijuru ni byiza cyane Yesu yaramukundaga cyane yaramukundaga uriya yari umuntu w'umutoni imbere y'Imana uwamwishe ni umwanzi wa Yesu Kristo uwamwicishije ni umwanzi w'amahoro ni umwanzi w'urukundo uwamwicishije niba atari gukora satani ashobora kuba atazi ibyo yari ari gukora uko na icyo nabigeranya nacyo you see the people who see the beauty of color nko muri spring indabyo zikaza utunyoni tukaririmba abantu bamwishe na turiya tunyoni n'indirimbo ntabyo babona ntabwo babona the beauty of life bari deceived mu isi yo kwa satani mu isi yo mu byaha ubwo rero turabasiga inyuma mu izina rya Yesu turakomeza mana tuzamuye umuryango wa Kizito imbere y'ubwiza bwawe abantu bose bazabage muri iyo minsi yo kwitegura tubazamuye imbere yawe ngo uzabahe kugira ibihe byiza gusabana kuryoherwa mana reka ibi bintu bikomeze kutwigisha kugira urukundo reka ibi bintu bitwigishe guhagarara tugapfa kigabo nibiba ngombwa reka ibi bintu bitwigishe kugukorera mu nta cyaha kituriho mana ndagusabye ngo iriya mpano yari yarahaye Kizito yo kumurokore nyawe iriya mpano wari waramuhaye yo kutagira ubugandu yo kwera uriya muhamagaro wari waramuhaye kandi akawitaba ndagusabye ngo kwera bitubemo kuko mana iyo tweze uraza ukaduturamo iyo turimo ukora ibikomeye nk'ibyo Kizito ari gukora mu Rwanda komeza abana bawe bahe kunezerwa bahe kugera ku yindi leva kuko Kizito yadusunitse hari ahantu yatugejeje icyo kibanza dusigiye tugikomeze kandi tugikomeze kigabo mu izina rya Yesu amina ninababwiye ko mbaha amategeko ariko ubundi amategeko buri muntu wese yagombye kuyamenya kandi buri muntu wese yagombye kuyaboroka kuko niwicamo na rimwe uzabibazwa n'Imana mu gitabo cyo kuva 20 Imana yaraje ibwira Mose ivuga amagambo yose iti ndi Uwiteka Imana yawe
yabukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa. Mwabyumvise bene data, Imana ni Imana idukura mu nzu y'uburetwa. Noneho akavuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Iryo ni itegeko rya mbere. Abantu bajya kuraguza, abantu bajya kurandwa, abantu bajya guterekera, muzabona ishyano. Dore uyu nguyu icyo wamushijije, kuko iriya mihango y'ipagani ntabwo byari ibye, si byo Imana yamuhaye. Itegeko rya kabiri, ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukagire idols. Irya gatatu, ibyo bintu ngo ntukabyikubita imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, ntora abana gukiranurwa kwa base, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Abantu banga Imana bari kwica, kandi bari kwica urubyaro rwabo, abana babo bazaba babasize ku gasi. Nibyo Imana ivuga hano. Akavuga ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina ryayo. Ntukarahire mu busa, ntugakoreshe izina ry'Imana uri kurahira mu busa cyangwa se uri kurikinisha. Wibuke kweza umunsi w'isabato. Aha ngaha icyo bivuze ni ukuvuga ngo ku cyumweru cyangwa umunsi wawe wa pasiteri yaguhaye wo kwizihiza isabato, ntukajye uwirengagiza, ntukagire imirimo ukora, ntukajye ujya muri za moro, ntukajye uwo guseriva. Ukurikize amategeko y'Imana, ugume mu rugo, usome ijambo, uruhuke, kuko n'Imana nayo yararuhutse ku isabato. Hari abantu benshi bari mu muriro kubera ko batubaha umunsi w'Uwiteka. Ubwo rero guhera uyu munsi ubyibuke. Ariko uwo wa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu. Ujye wubahiriza umunsi w'Imana, n'abantu bagukorera mu rugo n'ababane iwawe bose ubigishe kubahiriza umunsi mukuru w'Imana. Kuko iminsi itandatu ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhukira ku wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato akaweza. Umunsi w'isabato ufite umugisha, umunsi w'isabato warejwe. Nukora mwene data, ntukore ntiwibagirwe kubahiriza ngo wubahe so na nyoko, kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ntukice iba Abanyarwanda, mana turabikeneye. Mwumvise ubutumwa twatanze bwa nyuma mbere y'uko ajya apfa. Ndaza kubashyiramo hari umwana wabusangije abantu, ari kuvuga ati mu Rwanda habaye ikuzimu. Kubera iki? Barica. Ntukice ubwo butumwa twarabubazaniye, turabubaha, murabwanga, none mugiye kubona ishyano, mugiye kuribona.
io mi chiamo il ciumero, mi ricordo la genocide, cuco mi ricordo, immana e ricordo, quando ha un mondo, e che mi hanno chiuso, bisà taburgua, e che mi hanno chiuso, bisivo qua, e che mi hanno chiuso, mi ricordo, immana era discandisa, come gli andiamo a hamba per il mondo, niente, non siamo come la famiglia, ricordo che mi hanno amici, e che mi hanno chiuso, mi hanno chiuso, si sa di me. Quando la voce è bene data, non era qui, non era tornata. Ai comunque, imana, isabri capo, atari umun. Nuga sambani. E mi give diare se murguanda, quando come hai grise in hype. Habra di comen, habra di fimbraga chane. Mukime, amanore qui, babra shonje. Nuga shinji vignoma. Mugenzi wawe ingibira mu Rwanda bireze cyane iriya ni imico y'ikuzimu u Rwanda rukuyoborwa n'imbaraga z'ikuzimu ntugashinjira inyuma mugenzi wawe urabona ziriya kaze zose bagenda bafabrika bakazana umuntu ngo mushinje bakagutegeka ijambo ry'imana yavuga ngo ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe Kizito yanze gushinja ibinyoma nuko baramwica ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntukifuze inzu ya mugenzi wawe ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe ayo ni amategeko icumi y'Imana buri muntu wese agomba kuyamenya buri muntu wese agomba kuyaboroka bene data haleluya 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 nabe babuki indirimbo barayici ariko indirimbo bayigize populaire isi yose niyimenya abantu bose twagiye tuyumvisha buri muntu wese ayishatse ati turayigura gute oya ntugomba kuyigura n'ubusa ngiriya kuri YouTube gute indirimbo icibwa ahubwo ikaba populaire ni gute farao yishe ubwoko bw'abisirayeli murabyibuka yuko maze kubona babaye benshi yaravuze ati abwira abagore ati umwana najya avuka mukabona ari umuhungu wo muri Israheli mujye mwica ariko Bibiliya yatubwira ngo ubwo yarushagaho kubica niko barushagaho kugenda barumbuka kugenda biyongera kandi iyo migambi nayo irahari aho abantu bashaka ngo kunganya amoko yose ngo akaba ngo ikora ibyo ngibyo ni umurimo w'Imana Banyarwanda nimuhumure Imana ije kubatabara nimuhagarare mwemye Imana irabaziye haleluya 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 murabona amaraso y'umuntu wera murabona amaraso y'umuntu wisize ku ruhande kabisa y'Imana nubwo bari bamuhaye amafaranga ngo akore ibibi akabyanga ari amaraso aracungura ibi watangiye kubona mwabonye ko mahanga yose yahagurutse na Amerika noneho yahagurutse kandi Amerika ntiyari yahaguruka neza nayo izahaguruka mukomeze musenge ni ngombwa ko mahanga ahaguruka akabwira u Rwanda akabwira Kagame ntabwo ufite uburenganzira bwo kwica umuntu n'umwe niyo waba waratanze itegeko ryo kwica umuntu umwe uri perezida uzabiryozwa mu Rwanda hapfa abantu bangahe birababaje cyane birababaje aho umuntu yishyira hejuru akumva ari ikigirwamana birababaje aho abantu bajya gushaka abapfumu bakababwira bati nimuduha amaraso ibihumbi ijana murabona izi mbaraga izo mbaraga Yesu yaje ntabwo birarangiye birarangiye nta hantu muzongera kuba populaire ibyanyu bigiye kurangira hari umuntu wavuze muri iki cyumweru ngo mpfa umva pasiteri ngo ha uriya mugabo yishe benshi ngo ariko uyu nguyu we ngo aramuhagama n'ukuri Kizito abahagame ufata umwana mwiza w'umusore nkuri
Uzimbabazi, uzi umana, ukamwica, wowe uramwica urinde waramubyaye. Oya, ntuvuge ngo namugize icyo aricyo. Oya, wera gufata credit y'Imana. Imana niyo yamugize icyo aricyo. Imana niyo yamuhaye zina talent. Ntabwo wamuhaye talent kubera ko wamuhaye scholarship. Ariko se niyo waramuhaye scholarship, iyo scholarship yari yawe. Yari amafaranga yawe ukuye mu mufuka. Niyo wara yakuye mu mufuka, ntabwo ushobora kugura umuntu. Nta kiguzi washyira ku muntu. Ariko mu mubuza uburyo, umwana muramukontrola, nta mutima kimuntu mufite. Ubwo ari amahanga yahagurutse. Amahanga aravuga ati kandi tujya gukora iperereza. Njyewe ndabona ko nta n'iperereza bagomba kuvuga, gukora. Kubera iki se? Kuko urubanza rurica easily. Mwumvise yuko hari ubutumwa Kizito yatanze mbere yuko apfa. Akiri muri prison, muri 2015 ngira ngo. Ngo muri ubwo butumwa arifata, ari recordinga, yohereza hanze, arababwira ati ubu butumwa muzabushyire hanze gusa ari uko mpfuye, ari uko banyishe. Aravuga ngo yigeze guhamagarwa muri presidenti, baramubwira ngo ugomba kugira gutya, ugomba gusaba imbabazi perezida, ugomba kugira gutya. Nutabikora nta yindi choice agatwe uzagasigaha, tuzakwica. Gusa ntibyabaye, yishwe, yishwe, barabimubwiye. Ubwo buhamya yabutanze mbere yuko wowe nanjye tumenya ko Kizito azapfa muri uku kwezi kwa kabiri, 2020. Ariko muri kubona ukuntu ari profetike, muri make Kizito apfuye 02 ni February. Ufashe iyo 0 ukayiswitchinga round ukayishyira inyuma ya kabiri, ni 2020. Apfuye mu mubare urimo 2020. 7/3 za 20 bivuze iki? Nabitekerejeho, birababaje cyane. Ariko naje guhumurizwa kuko njyewe mbasha gukonegita nawe, mbasha gukonegitaho nawe, ahubwo nkumva ari kuvuga ati ibyo ntarangije ni mu birangize. Noneho ikintu cyanshimishije ni ukuntu akunzwe kuri interineti, ngira ngo bakoze Google Kizito babona ko ari ryo jambo riri kugenda ryigira hejuru. Abantu bari kumushakisha bari kuvuga ati umusore mwiza ni nde. Noneho abantu bose banakoze Google bagashaka, bakaza bari kuvuga ibintu byiza kuri we, bakaza bari kumutaka, bakaza bari kumuririra. Imana rero itangira kuvugana nanjye irambwira iti Christina mukobwa wanjye, ndagira ngo nkubwire kuri Hitler. Ndababwiye ubushize nababwiye ko Hitler ari mu muriro ahantu habi cyane, ahantu habi. Bamushyize muri corona nyine, the worst of the worst, kuko yishe abantu. Uwishe abantu ni umubi, uwishe abantu arishe, yishe n'urubyaro rwe, yishyize hasi y'amadayimoni. None Imana irambwira iti wavuka, wari wabona abantu bashyizeho umunsi wo kwibuka Hitler, wowe wabaho, wavuka, wagira ubugingo, wari wabona abantu bagize icyunamo cyo kwibuka Hitler. Nuko Imana irambwira iti umubi ntazibukwa, umubi ntazakundwa. Ushobora kugenda ukihagarika imbere y'abantu ukavuga ngo natowe, nagize aya manota 100%, ariko ntabwo zikiri mu mutima w'abantu. Mu gihe Hitler yari afite iyo mbunda, mu gihe yari afite iyo nkoni, barafenyaga bakamwereka ko bamukunze. Ariko umunsi Imana yigaragaje, Hitler akabakubiswe hasi, ntawongeye kumwibuka, ntawongeye kumuserebura, kuko umubi ntabwo azibukwa, ntabwo azaserebwa, ntabwo tuzagira
kugira igihe cy'icyunamo kuri we oya uwo mubi arapfa kibagiranwa no mu mateka ntazajyamo azajyamo nk'umubi w'abantu ariko uriya Kizito no uriya na Eglise Katolika bazamugira umutagatifu uriya n'umuntu uzabaho uzabaho kandi ibikorwa bye birakomeje none se ntabwo uri kubona ko ikigali ibintu byabaye sheki amahanga yose ari kubabwira ati hehe turutangiye kubamenya dutangiye kubamenya hari ubutumwa umwana w'inshuti ya Kizito yatanze reka tubwumve ndumva ko ari ngombwa noneho rero ndaza nza kubasezeraho hari ubutumwa bwinshi Imana yampaye dushobora kuzabutanga ejo kuko Imana ifite imigambi hari ibyo igiye gukora reka twumve ubutumwa bw'uyu mwana nta speaker mfite ariko ndizera ko dushobora kubwumva nshyire kuri maximum hano kwa Constance Mutimukeye nkabamba mu gihugu cy'Ubufaransa murakoze kumikaze nifuzaga gusangiza abanyarwanda ubuhamya muri bimwe naganiriye n'umuhanzi Kizito Mihigo mbere y'urupfu rwe nkeka ko ari mu butumwa yaba yaransigiye bugenewe abanyarwanda bamwe na bamwe baba bakeneye kubumva icyifuzo cyanjye ni ukugira ngo tumuzirikane wese uko yari ameze muri make njye kuko nari muzi kuko nkeka ko ntabwo nari muzi we arabandi wenda yaziranye nawe batari njye mu bikorwa yakoraga ubucece abantu batamenyaga kuko nkeka ko abanyarwanda twese ibikorwa yakoraga ku mugaragaro twese twari tubizi kandi tukanabimushimira ubwa mbere tuvugana hari ku tariki ya 29 Kanama umwaka w'2019 yarantelefonnye tuvugana iminota mikeya arambwira ikintu cy'ingenzi yashakaga kungezaho yarambwiye ati kwibuka inzirakarengane zose ni ibintu mfite ku mutima ni ukumbabarira ubundi ngo u Rwanda sinshobora kubafasha ariko mukomeze ibyo bikorwa twakomeje tukajya tuganira ku bintu bisanzwe kugera ubundi hashizemo ukwezi ubwo hari ku itariki ya 24 Nzeri 2019 ubwo yanyandikiye ambwira ati iryitwa ry'abanyarwanda rihoraho rirambabaza cyane nabuze icyo nkora ubundi twajya kuvugana ibintu by'ingenzi hari ku itariki ya 26 Ukwakira mwaka w'2019 icyo gihe hari hanyuze inyandiko yavugaga ku bwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu abo umuntu wari wabwanditseho mu nyandiko y'uwo muntu yari yashyizemo akantu Kizito Mihigo yanyohereje kavuga gutya uko bimeze kose simpakana ko abahutu bishwe haba mu Rwanda cyangwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ariko dushyize mu gaciro tuvuge ko ubutabera butagishobotse kuri bo ubwo Kizito Mihigo yari abinyohereje ahita abyohereza mesaje yavuga ati ibi bintu simbyemeye na gato na ziriya nzirakarengane zigomba gukorerwa ubutabera tugomba kubiharanira uwo munsi twakomeje tuganira koko buri muntu wese ugihiriwe akarengane agomba kubona ubutabera ubwo ngubwo tunguranya n'igitekerezo y'ukuntu umuntu yasubiza iyo ngingo ariko ubwo nigihe wasubije ariko twari twabivuganyeho nubwo nanjye nari mfite n'ibyanjye byo gushyiramo ariko wabonaga biri ku mutima ko wagira umuntu umuvugira ibintu uvuga ko n'izo nzirakarengane zigomba gukorerwa ubutabera ubundi twongeye kuganira tukavugana ibintu by'ingenzi byahereye ukuntu abantu ba inahanga y'Iburayi bakundaga kumuvuga nyuma yaho yasohokeye muri gereza
arababwiraga yuko yavuye muri gereza akibagirwa abahutu ari n'abakundaga kuvuga yuko yasohotse muri gereza akibagirwa ibitekerezo bye kugira ngo ashimishe sisiteme. Ubwo ngubwo tubivugana nibwo yageze bakansubiza ko gereza idahindura igitekerezo cyo conviction y'umuntu, ko ibyo yatekerezaga mbere yo kujya muri gereza ari byo yaragitekereza yarasohotse muri gereza. Ariko ansobanurira yuko asohotse muri gereza mu byo bamubwiye bamubujije kutazongera na rimwe kugira icyo yakora ku kintu cyitwa amahoro n'ubwiyunge. Yarabwiye ngo baramubwiye ngo agize Imana asohoka muri gereza ubutaha bazahita bamwica. Mumbabarire uko byagenda kose sindashobora kuvuga ibintu ndafite ikiniga. Ikindi yongeyeho ni uko ubwiyunge bw'Abanyarwanda hari ikintu nacyo yari afite ku mutima. Navuga Kizito Mihigo yambwiye njyewe kikaguma mu bwonko ni ijambo yigeze gukoresha ubwo namusobanuriraga ukuntu mu buzima bicokeye najya kuba mu Rwanda najya gusura u Rwanda. Aransubiza uko kuntu wifuza gutaha mu Rwanda niko nanjye nifuza kuvamo. Mu Rwanda habaye ikuzimu. Ubwo rero na Kizito Mihigo umuntu wari ufite ukwemera byarantangaje ukuntu abwiye ko mu Rwanda habaye ikuzimu. Sinabyumva ariko iryo jambo nkajya nkomeza kuritekereza nkumva ko ndiho umuntu avuze ko aba bene data birakomeye. Ibi ubu ni ubutumwa bukomeye. Ntabwo twari tuzi ko tuzavuka ngo dutegeke muri buriya buryo. Ntabwo twari tuzi ko tuzavukwa ngo dutegeke kwe n'umuntu uza akica abantu, akica abana, akica urubyaro. Mu Rwanda hari kuba jenoside iteye ubwoba, iteye ubwoba. Hari Imana yaraje, ukuboko kw'Imana mwatangiye kukubona. Yesu yatangiye kunganirira ukuntu mbese Kizito ubona afite umwuka wa Yesu muri we. Ikimenyimenyi hari ibintu byinshi bakuriye. Yesu agiye kuvuka yavukiye mu kagi gatoyi. Wabisoma muri Mika. Mika reka turebe chapitre izingaye chapitre eshanu. Hatubwira ukuntu hari umukiza uzaza ariko akavukira mu kagi gatoyi. Katorebe Mika gatanu umurongo wa mbere. Ariko wowe Betelehemu Efurata uri mutoya mu bihumbi by'i Buyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isirayeli akansanga. Imirambagirire ye ni y'iteka uhereye kera ku
kose wabyumvise uri mutoya mu bihumbi by'ibuyuda akagi gatoya urebe kuko nugira mu gihe igikongoro kera twajyaga tuhaseka imana imbabare cyane narahindutse ariko twajyaga tuhita nyine mu giturage ngo wabo wabatebe ngo ku gikongoro imana rero iraza ihahitamo habera ariyo amabonekerwa imana iraza ihahitamo Kizito abari bavukira kuko imana izamara abandi basuzuguritse imana ikoresha abandi bari batoya imana ikoresha abandi umwe uba warafashe ikaramu ukabasiga aho ngo ari imana ikoresha iraza imuhitamo aremera none uko yakomezaga kugenda asenga neza Yesu akagenda muturamo nuko aravuka aca mu mibabaro myinshi abura papa we akiri mutoya afite imyaka 12 ngira ngo gutyo agiye kwinjira muri 13 abarahunze urabyibuka ko Yesu nawe yakungiye muri Egiputa n'ibindi byinshi reba n'ukuntu bamwishe bamurenganye ariko ndagira ngo mbabwire yuko urupfu rwe is not in vain urupfu rwe reba ibintu rwatangiye gukora mwese byarabananiye kuvugira u Rwanda aho wajyaga kuvuga u Rwanda bose ngo no ngo twe turabakagame oya turi gushaka umugabo wakoze development ariko ubu ngubu kubera Kizito kubera ko yabakoze the true color the true nature ibintu biba mu Rwanda bigiye kuba exposed ndababwiye ngo nimujye ku mavi musenge kamushimira Imana kandi mwiyeze reka Kizito atubere urugero reka tubere a good example tumwigane mu kwera icyo ni ikintu cya mbere tumwigane mu gusenga niba hari ibintu yanditse ndabizi ko yanditse ibintu byinshi cyane dushobora kubona kuri za Facebook ze twabibona noneho tugende dukurikiza mu karenge ke n'umuntu wabaye cyane kandi ntabwo yari ameze nka Christina wa nkanjye ugenda avuga oya wera nicecekeraga ariko ntushobora gushimisha abanywa amaraso ni ba bandi bahora banyotewe kwica ariko akaba kagiye gushoka nakubwiye ngo Hitleri nta na rimwe bigeze bamwibuka ubu rero bene data nimuhaguruke muvuge ndabibona ko mwatangiye kubikora nimuhaguruke muvuge intimbi bari ku mutima nimuhaguruke muvuge niba hari ijambo Imana yaguhaye nimukoreshe za WhatsApp muvuge ikibari ku mutima niba hari ijambo ry'Imana profesi uri kubona rivuge haleluya mwuka Kizito uturimo twese ntawushobora kujya Yesu birababaje cyane ukuntu bishe nyine Yesu birababaje ukuntu bishe Kizito Imana yarabinyeretse mu buryo bwo mu mwuka bamukoreye tortures mbi cyane niyo mpamvu umurambo we barikuvuga ngo ntihagire uwukoraho uribuka igihe bari barinze umurambo wa Yesu bari kurinda ngo hatagira umuntu uza akawiba ariko se byagenze gute habaye umutigito umurambo barawubura Yesu arazuka hari ikimenyetso kizaba ejo hari umuntu wabivuze kuri WhatsApp nanjye ndabyemera ko hari ikimenyetso kizaba ejo Yesu apfuye habaye umutigito nuko andi hari igitambaro gicikamo kabiri ba bandi bari barapfuye barazuka ha. Abantu benshi batangiye kuzuka abantu batavugaga bavuze abantu batasengaga batangiye kwiga gusenga ibi byose birafatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza kuko Imana yakoresheje umuntu w'umwere nimuharanire kwera kuko iyo wera uhindura isi yose ntabwo uhindura ubwawe ntabwo uhindura umuryango wawe gusa ahubwo iyo wera uhindura isi yose kabone nubwo waca mu ngorane ariko ingorane zizagira imbuto rero za Kizito turi kuzibona haleluya urupfu rwa Kizito ni rumwe mu mpfu zizana impindura mugiye kubibona reka dusenge Haleluya mana nubwo ibingibi byabaye turagushimiye nubwo ibingibi wabyemeye bikaba turagushimiye mana kuko turi kubona yuko uri gukora
dusenga turasabye mu byo watangiye mwami turabiye na ma vitesse nyinshi iyo vitesse ntihagarare reka amasengesho yacu abe nka cya kirenge umuntu akoresha agasunika kuri gazi noneho imodoka ikihuta amasengesho yacu turayazama imbere y'umuntu bwawe amasengesho yawe ntuyahagarike kuko Imana irumva Mana reba abanyarwanda Kizito turamuzi ko ari Kizito nyine kuko ari popular ariko ari ba Kizito bishwe hari umudamu nibuka twigeze kuvugana ntihashize n'igihe kirekire kumbwira ati ndi umudamu w'imfubyi baraje nta n'iminsi nta n'amezi menshi ashize ngo baraza bamwicira abahungu be bose batanu ati mwana wanjye ubu narababaye singira ahomba singira icyo ndya abana banjye barabishe abanyarwanda barababaye cyane Mana turagusabye ngo bakizite aho bari bose ubasure ubagenderere Mana turagusabye ngo uyicare hagarare mu izina rya Yesu bariya banywa amaraso igihe cyabo kirageze yuko ubutabera nabwo buze bugakomanga bukababona Mana igihe kirageze yuko ubwo bwicanyi buhagarara igihe cyo guca amacakubiri iriya reconciliation batubwira iri feke Mana birageze yuko reconciliation ya Kizito yabwirije iyo yavugaga ari ijya mu bikorwa kuko ariyo real Mana turagusabye ngo ugende usure bariya abantu bose bihebye hari abantu benshi bihebye abantu basenywewe abantu badafite icyo kurya abantu badafite za mituweli mbese nyine abantu bagowe benshi cyane mu Rwanda nakumiro n'agahinda ariko Mana byose urabizi zana imbaraga zawe vuba vuba tabara were gutinda Mana warabinyeretse ku kaboko kawe kazamuyitse kantuza gasubiza inyuma nsenge abantu bose bari kureba iyi programu uyu munsi ariko bafite agahinda ariko bababaye ndabasengeza n'ibiganza byawe reka tugusengere Mana Mwuka wera, uru mwuka wera uduhoza, uru mwuka urutubumbatira ndagusabye ngo ukureho agahinda mu mitima yacu. Ahari agahinda, duhe kwishima, duhe ibyizere. Mana, ahari ukwiheba, ndasenge abantu benshi mu Rwanda bari depressed, babandi babona ku buzima bushariye, babandi babona ku buzima nta kigenda. Mana ndabasenge, ndagusabye mu izina rya Yesu, ndagusabye Mana ishobora byose, ngubahe ibyiringiro, barebe hejuru, bere kureba mu bibazo, bere kureba iburyo, bere kureba ibumoso, barebe hejuru, kuko uraje gutabara, kandi ntuje uri wenyine, buri muntu wese bishe, muri igitabo cya Ezekiyeli 37, hatubwira ukuntu ayo magufwa yose yavuyemo a mighty army, bakaza bakabamo ingabo zikomeye, naho babandi bivugira ngo twarabishe, ngo twarabarangije, ngo tujye gutwara ibintu byabo, ngo tujye kugira amahoro. No, ntabwo bashobora kugira amahoro, Mana ntubahe amahoro kugeza bihamye. Ndasenge buri munyarwanda aho ariho hose siritu abari mu gihugu kuko twebwe abari hanze ubumwe turi kubugeraho ariko bariya bose bagikomeye ku ngoma yica bariya bose Mana ndagusabye ngo ubahe kwihana ngo ubahe gufunguka amaso ngo ubahe umutima umenetse no kwitandukanya n'icyaha bagakurikiza amategeko yawe kugira ngo hatagira urimbuka kuko ukuboko k'Uwiteka umujinya w'Uwiteka uraje kandi umanukiye i Rwanda n'imbaraga zikomeye kurusha iza Serwakira birarangiye birabaye haleluya uwo mwashatse kwica uriya mwana mwishe arabahagama nuko biba nta kundi byagenda urwiciriye sinibuka ikinyarwanda neza niba ngo arusoma iyo wikururiye ibibi bebe bizakubaho nuko nta kundi byagenda reka dushimire Imana reka dusoze twumva ya ndirimbo dukunda cyane haleluya Imana bagire neza bene data mu izina rya Yesu haleluya Inzira, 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 inzira
Bene tati, ngiye kubasezera ngo ariko ndababwiye ngo Imana ibanyeretse. Imbaraga zayo zije guca burundu akarengane mu Rwanda. Sisteme irenganya abantu izarimburwa n'imbaraga z'Uwiteka n'imizi yayo yose. Ibyo ntabwo ari byo Imana ifitiye Abanyarwanda. Abanyarwanda ni ijisho ry'Uwiteka. Uzagende urebe ukuntu u Rwanda ruri muri Central Africa, mu mutima wa Afrika. Ibyo ngibyo Imana iraje n'imbaraga zayo ije kurandura sisteme z'akarengane, sisteme zo kwica. Imana ije kuzirandura sisteme zirenganya abantu, sisteme zamunze abantu, zadushize mu ngoyi ya cyami. Sinzi n'ingoma abane, sinzi niba ari uko bari bameze. Nzi ko Kanjogera yari umwicanyi. Ibyo ngibyo bigiye guhagarikwa. Imana izaduha abami beza, abami batici, abategetsi batici, Hutu na Tutsi na twa tuzaba umwe. Haleluya! Utabishaka ntabwo azemererwa n'Imana kwa mu gihugu. Ibyo biraje, bigiye gusohoka. No more killings, no more injustice, God, no more kidnapping. Oh, Father, please. Ibi ngibi bizaba, ariko mbere yuko biba, hazabaho action from God, kuko God is coming down to kill those who have killed. I believe it's going to happen. Abandi batihane, imyaka ibiri yose nza mbabwira ngo mwihane, mwihane, mwihane. The only chance you have right now is to repent, to repent. May God bless you. Imana ibahe umugisha. Tuzasubira. Bye bye.